Voilà, sataniste sur Facebook. Il y a des satanistes sur Facebook. Hari aba sataniste hano kuri Facebook. Ya, niko bimeze. Bose bona kuri Facebook siko baba ari iki. Ngo hari uwanyoje ubutumwa tubwo twatangiye uwanyoje ubutumwa buso ubushuti kuri Facebook ariko numva hari ikintu cyameze neza mu mwuka. Nsuzumye kuri profile ye cyangwa kuri muranga a posting byanditswe gusa ndetse n'ibintu by'Imana ndetse hariho na zimwe muri post zanjye nke agenda postinga yo postinze. Uyu muntu yigeze kumvugishaho nk'umwaka utambutse ariko sinigeze mbona ubutumwa bwe yoherezwa. Iyi ndi message ye ubushize yo narayibonye ariko sinigeze nemera ubutumwa bwe busaba ubushuti kuko inshuti zanjye zamaze kuzura ndetse mbasha kugira bake nongera iyo harimo aba umwe mu bashuti banjye mu nshuti zanjye zihagaritse ko tuguma turi inshuti unfriend me. Nukuwa ngu Facebook harumore mchuti narengwa ndatekeza n'ibihumbi bitanu. Sasa iyo wageze abandi ntabwo basha kubongeraho. Cyokoze bashobora kugufollowing ibintu nk'ibyo ariko ntabwo basha kubongeraho. Sasa nono muri mubaho ufite nk'inshuti iyo hagize uvuga ngo tukiri inshuti akakwani friendinga ubwo nukuwa ngu uhita ugabanukirwa ku mubare w'inshuti wari ufite ubwo nyine ukabubonye umwanya ushobora kongera mundi. Ya sasa nuko bimereye Rachel agiye wabasha kongeramo igihe bimeze bite. Ya murabyumva ngo kubwiye mpamvu mfite ubusabe bwishi buri aho ngaho nari nemera ariko ndi mbabwira ngo mugire mute mukande kuri follow kugira ngo abashe kugira ute bajye babona posti ze za Rachel. Ya nubwo numvaga hari ikintu kidasanzwe kuri bo kuri we ubwo ngubo sorry mumbabarire nabwo nigeze mbitekerezaho cyane kuko nubundi ntabasha kuba namwongera mu nshuti maze ndabyibagirwa. Ariko muri icyo joro ngiye gusenga byagenze bite Rachel agiye gusenga nari ndiho nsenga byagahe maze Yesu anyereka iri yerekwa n'irihe tugiye kurireba. Nabonye nari mfashe telefone yanjye mu kiganza nuko ndi hafi gufungura ubutumwa bw'uyu muntu ahubwo ari kugira ngo mbufungure telefone yanjye yikoze ukuntu birangira nakiye kuri profile y'uyu muntu profile mbese kureba ibiranga uwo muntu akora ibiki ibintu nk'ibyo ni mwiyerekwa. Sasa kuri profile y'uwo muntu a posting 22 ya gusa ariko nkomeje kumanuka nabonye a posting byanditswe ariko noneho mu gitaro nanyije agatangira guposting ama video y'urukoza soni kuki kuma story ye Facebook story cyangwa se bibaye kuri WhatsApp ya wakwita amastati ya ibintu by'ukoza soni ni bya posting niyo mpamvu nababwiye ngo bari abantu baba postinze ibintu by'ukoza soni kuma story yabo kuri Facebook mujye mwitondera hari igihe batarabo ukeka ko ari bo murabyumva. Sasa ngo kuma profile yabo ba posting ibintu by'Imana ariko mu kuri profile ye ari gukoresha they murabyo kuko nyine ntabwo ari kugaragaza niba ari umuhungu cyangwa ari umukobwa niyo mpamvu mu kuri profile ye ya postingaga ibintu by'Imana ndetse yari yana postinze na katuni ivuga kuri Yesu ariko Imana yampaye gusobanukirwa yuko ko ahubwo baba bari kunyega Yesu ba posting ibyo ntabwo ari uko bashaka ko bamuzamura cyangwa bamuteza imbere kumenyekanisha Kristo. Oya si icyo gituma babikora mbega we kumbe nicyo bakoraga Imana yahaye gusobanukirwa Rachel amenya ko ari byo ariyo mpamvu ngo muri iri yerekwa natunguwe cyane kubona uyu muntu koko ari umusataniste wanga Yesu ndetse namunyega kumukoba iyerekwa ryahise rirangira natunguwe cyane ko Imana inyeretse uyu muntu wari muri liste y'abantu banyoreje ubusabe bw'ubushuti basi uyu muntu ni Imana yamweretse mwumva umwami yari yanyereka ibi bintu neza nk'ibya nyabyo ku buryo natekereje ko byari biri kuba kugera uyerekwa rirangiye bwo yari biri kubona bo wagira ngo biri kuba ntiyamenye ko yari mu yerekwa yamenye ariko ari mu yerekwa ariko birangiye yerekwa rirangiye namenye ko nari nyiri mu cyumba muri saro nsenga nibwo yamenye ko yari mu yerekwa n'ubundi yabibonaga wagira ngo ni ibintu biri kuba nyine atari byerekwa. Nyuma yo kugira iyerekwa nakomeje gusenga byagahe gato nuko maze njya kuryama ndyamye nagize inzozi zimeze zite ngo ninjira mu cyumba kinini cyakuze urusare ahantu ntabasha kumenya
ariko ngeze nabonye itsinda rinini ry'abantu bariyo ntabwo nzi neza niba hari yabagabo ariko byasaga nkaho ari abatsinagore nabari n'abategarugori muri ya ladies bahateraniye kuko nabonye aba mama bakiri bato benshi muri iyo sare muri urwo rusare bari bambaye imyenda y'igitare mukanzu yera ya afite niki n'ubuntu meze nk'umukandara ya bufasheho nka ku mayungu nyungu cyangwa se mu rukenyerero niyo myambaro bari bambaye mbabonye nese menya ko ari inama y'abasataniste yateranye nge ubu bari abasataniste nabimenye neza ko bose bari abasataniste ndetse yari imwe mu manama yabo ni ukuvuga ngo si ari inama ya mbere yari imwe mu manama yabo bariho bakora ibintu bisa nkaho ari ukubyina bagenda bazenguruka mu ruziga noneho mu ruziga hagati hari hari y'imeza iriho igaburo rya gisataniste igaburo yego we igaburo ya hariyo ibirahuri bishyirwamo divayi irimo ibisukika bitukura sinzi ibyari byo byari ibiki ntabwo mbizi bisukika bitukura muri byo noneho hariho n'akantuza kuziyemo ibisa n'ama ukaristiya imitsima ya ukaristiya y'abakatolike bakoresha barimo kugira ute bari guhazwa yego we abasataniste bari bateranye noneho baniteguye no guhazwa buriya ibyo birahuri cyakirimo kimeze nka kidivayi ya noneho bajya ku murongo batangira kugira ute gufata igaburo ryabo ntabwo ari igaburo ryera buriya siko twavuga we ni igaburo ryanduye cyangwa se bari guhazwa ya munaje kumenyamo umwe wari uri kuri profile ya wa muntu wamwoherereje ubutumwa ariko we agenda komantinga atanga komenti umuntu yapostinze undi wakaza atera komenti mu buryo bwo kugira ngo buriya bibi kigaragare iyi mpamvu bikorwa gutyo ni ukuvuga ngo ubuzi ko wa muntu twabonye we uramwoheje ubutumwa turabizi ni umusataniste noneho undi we muntu undi utera komenti ku byo wa wundi umusataniste yapostinze ngo uyu nawe yamubonye muri abo bantu bari bateranye muri iyo nama bivuze ngo hari itsinda ry'abasataniste kuri Facebook bamwe barapostinga abandi bakaza batera amakomantere kugira ngo abantu babibone bagire ngo abantu babivuzeho bayivuze n'abandi bantu bagendeye muri icyo kigare nawe usanga bari gukora nk'ibyo abasataniste bagize ute bakoze mbese birajya gusa nk'aho umumaro w'abanefilimu nababwiye aho usanga abanefilimu bakora ibibi abandi bakabareberaho yego gwe nuko bimeze mu byasaga nk'aho ari itsinda ry'abasataniste byishyize hamwe gukora kuri Facebook hanyuma bamwe muri bo bari bari muri iyi nama y'abasataniste ya bityo ni ugukomeza tubwira none ngo Yesu yashaka mbone ukuntu ibintu biri seriye ko abo bantu n'abasataniste bishyiraho imyirondoro itari ya nyayo kuri Facebook n'abasataniste bishyiraho imyirondoro itari ya nyayo kuri Facebook ubundi ukagira ngo ni abantu bazima ibaze mfite inshuti mugize ibintu gutyo ugasanga rero bapostinga ibintu bye byanditswe benshi muri bo bagakunda kohereza abakristu ubutumwa basaba ubushuti ngo kugira ngo bakunde bagire ute ubwo babagereho babona uko bageraho ya nuko bamwe noneho zose bamara kugira ubushuti bwabo ugasanga batangiye guhita postinga ibintu by'urukoza soni yewe ya cyangwa se kugira ngo nyine babone uburyo bagenda bakurikirana ubuzima bwabo urabona abantu bakunda gupostinga ibijyanye n'ubuzima bwabo bagapostinga ye none natwe nk'umumama natwise mana we natwise none nabye ugasanga nyine kugenda postinga ibintu by'ubuzima bwe gutyo waba ari kubiboneraho ya ubwo ku bw'ibyo babasha kumenya ni ryari ufite uri mu mbaraga ukomeye mu mwuka ndetse kandi ni ryari ugize ute wacitse intege wagiye mu ntege nkeya yego gwe ubwo bagahita batanga raporo bakavuga ngo bakabwira bagenzi babo abademoni ngura ni mu mwihe none ari mu mbaraga yabatwika abacanira igihe wagiye mu ntege nkeya bagatanga raporo bakavuga ngo noneho mwamwinjirira kuko bimeze bite ari mu ntege nkeya iyo aho bigaragara urabizi umuntu mu mbaraga usanga ntabwo agapostinga iby'imana abwira abantu gutyo gutyo ndetse n'igihe agiye mu ntege nkeya mbese bo bakabimenya nicyo kiba cyarabazanye gutyo kuri Facebook yewe we mbo tugomba kuba menge mu mwuka yewe mu gihe dukoresha iki iri koranabuhanga izi mbuga nkoranyambaga mwibuke mbabwira ngo mwitondere uburyo mukoresha
ikoranabuhanga muri video yatambutse ya ukuri ni uko Satani ntabwo yaguma atari ku mbuga nkoranyambaga afite abakozi benshi ku mbuga nkoranyambaga kuko niho abantu bibera abantu basanga bariyo benshi niho Satani nawe yohereje abakozi be y'abantu bari online araza nawe online Satani ye abantu bamara igihe kinini ku mbuga nkoranyambaga rero Satani azi ko niba ashaka gufata abantu niwe agomba kuza ku mbuga nkoranyambaga aho abantu bari yego we bamwe n'aba sataniste bikiraho imyirondoro y'igitariyanya kugira ngo bakunde bagere ku bana b'Imana ariko bariyo kugira ngo bakore Satani ku mbuga nkoranyambaga kujya bakore Satani Satani yabohereje ngo barwanye abana b'Imana bamwe n'aba sataniste boherejwe kureshya abantu mu kubyumva kasanga kubwira ibintu ko kureshya nyine ngo kunuko mu byaha abandi boherejwe guhumanya abantu bo bahumanisha iki ibintu by'urukoza soni cyabo mashusho cyangwa ama video noneho bamwe barashaka kugira ngo bakunde bagere ku bantu bashaka kugabaho ibitero maze bagatangira bakabagira ute bakabatera imitongero y'abadayimondi ndetse n'imyambi babarasa nuko bakora sataniste hariho aba sataniste benshi boherejwe kuri social media ku mbuga nkoranyambaga ndibuka kera mene by'ubuhamya bw'umumama wari umukobwa w'umutambyi mukuru w'abasataniste yaravuze ngo mu gukura kwasaga nk'umuryango w'abanyamerika usanzwe nta n'umwe wari uzi bya papa ko ari umutambyi mukuru w'abasataniste urabyumva baba bameze nk'abantu basanzwe gutyo nono ise yari umutambyi mukuru w'abasataniste ariko abandi babonaga ko ari abantu basanzwe umuryango w'abanyamerika ubwo uwo mukobwa w'umunyamerika ya dore uko niko kuri kuko naba sataniste bakora there is the reality of how satanists work nuko bakora aba sataniste bakunda kwigira ute kwiyoberanya ngabantu basanzwe kuko ariko buryo bwonyine bazabasha kugira ute gukora neza barwanya abantu mu mwuka aba nabaramya satani banyabo biyeguriye satani nabaranya satani banyabo banakora n'imigenzo ya kidayimoni yo kwica abantu bakarya n'imibiri y'abantu abo ngabo ba sataniste ku mubiri bashobora gusa nkaho ntacyo batwaye ariko bari kuri social media ku mbuga nkoranyambaga kugira ngo batere abantu imitongero ya kidayimoni n'imyambi gutyo ku bantu mbese nka wa muntu wanyureje ubutumwa bunsaba ubucuti Yesu yanyeretse ko uyu muntu yari agambiriye kugira guteza impanuka umuryango wanjye niyo gahunda yari afite mujye mwitondera abantu mugira mwemera kuba inshuti nabo ku ma Facebook gutyo mbese ariko muri byose ni ugusenga umwuka wera akagira ute akabana namwe niko bimeze ya ngo tugomba kuba menje mu mwuka kuko Satani ari hazerera meze nk'intare ishaka uwo yaconcomera kandi mwitondere abantu mwemerera ubushuti kuri Facebook ubwo ya nibyo nari maze kubabwira bamwe bashaka kugira ute kurimbura ubuzima bwanyu bwo mu mwuka be sober be vigilant cause your adversary the devil walks about like a running lion seeking whom he may devour ya mube menje mugire mute kuko umurezi wanyu Satani arazerera ameze nk'intare yivuga ashaka kuwo yagira ate yaconcomera ubwo n'urwandiko rwa mbere rwa Petero ibice bitanu kangahe ntabwo nkundi kwibona neza ya ariko uwo murongo murabuze ya iposti tugeje ku musozo ndagushima wo twabanye byatureba ukuntu wahagarika wa muntu ndetse no muri iposti ya Rocho mbabwira ngo Kristo akomeze kuba hasi byiza y'amahoro atanga bitari nk'uko abisatanga ayo akomeze abasage inshuti bakundwa bye bye. Njyewe the Apocalypse umwami w'abami Lord of the Empire.